umugoroba mwiza bakunzi b'igitaramo nyarwanda kuri Contact FM. Ni ngombwa ko abantu batarama ku mugoroba kugira ngo baganire ku byiza by'igihugu cyacu, iby'amateka twibutsa cyane cyane ibyo umuco mwiza wa Kinyarwanda wagakuru n'inkuru za mukuru tuvana ku bitekerezo abakurambere baraza abanyarwanda. Umuco niwo nkingi y'umunyagihugu mwiza. Ikindi umuntu yabibutsa nuko ururimi nyarwanda, ururimi rwacu, ari ikigega gihunitsemo ibiranga umuco, ari byo imihango, imiziririzo, imigenzo, imibereho ya rubanda n'ibindi. Ikindi umuntu atatsimba ahubwo yatsimbararaho nuko mu gutarama ku mugoroba nk'aya masaha ariho abantu bahura, hagakosorwa ibibi, hagashimwa ibyiza, abantu baseka basusurutse, basoma agasururu, amahavu n'ibindi. Abakuru kandi bagahanura bato, abato nabo batozwa kutaba gito. Igitaramo nyarwanda kuri Contact FM mugitegurwa kandi mukakigezwaho na Dady do Maximo Mwicira-Mitali. Ngiye mbifuriza umugoroba mwiza, ntangiye mbaramutsa mbifuriza ibihe byiza mu mwese muteze amatwi igitaramo nyarwanda kuri Contact FM 89 n'ibice 7. Nizere ko rero uyu munsi uganye nyine aya masaha mumerewe neza kandi nyine nk'uko bajya babivuga
mwahashye mukaronka. Aho rero mwicaye aho ngaho mu rugo nti rero reka dutarame. Dutaramane mu gitaramo nyarwanda kuri Contact FM hanyuma nyine tuganire ku byiza byacu. Ibyiza dukesha ababyeyi bacu ni ukuvuga nyine abasekuruza bacu abakurambere b'u Rwanda rwiza rwa Gasabo bonyine bafatanyije na Gihanga Gihanga ngomijana bagahanga u Rwanda rutari urw'amahanga u Rwanda rw'abahanga kandi nyine b'abanyarwanda. Nshuti rero dutaramanye kuri mugoroba nk'uko maze kubyimvira Rujindiri niwe udutangiriye igitaramo cyacu mu ndirimbo ye Inyangezi icurangitse nyine muri wa murya mwiza w'Inanga. Dukomeza rero tuganira kandi nyine dutaramana nk'uko bisanzwe. Maze rero kwakira ubutumwa bwinshi cyane bunyereka yuko insigamigani tuganiraho zibafasha kandi koko zikatuma dushira amatsiko. Twaganiriye rero ku nsigamigani nyinshi cyane zitandukanye. Kuri uyu mugoroba nanone turaziheraho. Mbere yuko tuza kuganira ku birebana n'amazina, amazina se y'inka, ariko noneho inka zikubiye mu byo abanyarwanda bita ubushyo bw'inka. Ni ukuvuga rero turabiganiraho dukurikije ingoma, ingoma z'abami uko zagiye nyine zisimburana ibihe bisyasagaga ibindi bikanasaga nyine ibingibi. Nyuma kuganira ubushyo bwabagaho ku ngoma y'umwami uyu n'uyu turagana noneho no ku mazina, amazina y'ingabo, ingabo zabagaho muri icyo gihe akarere kanaka ese zitwaga gute. Turaza no kuganira muri makeya ku birebana n'ubwiru, ariko mu birebana n'ubwiru ntago tuza kuganira kuri twaganira ubushize aho twavuze nyine ku birebana n'icyunamo cya Gicurasi cyangwa se umuhango wa Gicurasi. Twaganiriye kandi no ku birebana n'umuhango wa Kamena. Uyu mugoroba rero turakomeza tuganira ku birebana nanone na Nyakanga. Nyakanga rero iyo baga yabaye ese byagendaga gute? Gusa icyo nababwira nuko umwami ari we nyine wagaburiraga igihugu cyose, umutsima wabaga nyine uhari, inzoga zihari hirya no hino, hakabaho nyine umutambagiro mukuru mu Rwanda rwose rwa Gasabo. Gusa nyine umuntu ataragera aho ngaho ubwo nyine nabahaga gahunda yo kuri mugoroba, reka tugaruke tuganira ku birebana nyine n'insigamigani nyarwanda. Abanyarwanda baravuze, baravuga, bakinavuga kandi rimwe na rimwe bagenda banaganira bawukoresha uwo mugani bagira bati genda shahu nyoko arabandwa. Ese nshuti dutaramanye kuri mugoroba mwamuzi inkomoko y'uwo mugani, mwamuzi inkomoko cyangwa se imvo n'imvano y'iyo nsigamigani genda shahu nyoko arabandwa? Nshuti dutaramanye kuri mugoroba uyu mugani bawucira ko wabonye agarukiye mu mazi abira, banabyita kugarukira hagati y'urupfu n'umupfumu. Nibwo rero bavuga ngo genda shahu nyoko arabandwa. Wakomotse ku bagabo babiri barokokeye ku mandwa z'abanyina kandi bombi bitwa Rugira, ariko umwe yari umunyagisaka undi ari umunyarwanda. W'igisaka rero yari umupfakazi witwaga Ngendo, yabayeho ku ngoma ya Kimenyi Musaye ahagana umwaka w'1400. Nawe rero uwo nguwo w'i Rwanda Rugira yari mwene Ntabana ya Nyiramfakaramye bikizi cyamarava ibutari. We rero yabayeho ku ngoma ya Mutara Semugeshi ahagana mu mwaka w'1600. Muti rero byagenze gute? Se wa Rugira rw'Igisaka yamaze gupfa, uwo mwana asigarana na nyina mu bintu byabo. Bimaze rero kubashiraho barakena cyane. Ngendo abibonye atyo yiyambaza kubandwa imandwa bitaga umugasa. Amasaka ya kwera uwo mugore Ngendo agakwira imisozi yose abandwa umugasa, bakamuha amasaka akuzuza ikigega kinini cyane kikamutunga we n'umuhungu we. Rugira amaze kuba ingaragu ajya kwa Kimenyi guhakwa. Kimenyi amubaza se. Umwana ati singira data, ahubwo mfite mama witwa Ngendo. Abari kumwe na Kimenyi bose baramumenya baramubaza bati nyoko ni wa wundi ubandwa umugasa? Rugira ati niwe.
ubwo Kimenyi ahamagara abanyanzoga be abaharugira ngo bazibanemo, nuko nawe abajyamo ariko baramurangarana arananuka. Buke Kimenyi ajya mu banyanzoga asanga Rugira yarananutse cyane, arababaza ati uyu mwana azize iki ko yavuye kwa nyina ari mwiza? Mubona se ko urugo rwangendo rurutu rwanjye? Abanyanzoga babura icyo bamusubiza. Umunyanzoga mukuru aranyagwa asimburwa na Rugira. Kimenyi rero aramukunda cyane ndetse amugabira inka n'imisozi. Nuko rero Rugira na Ngendo barakira. Abanyagisaka bakavuga ko bakijijwe no kubandwa mu gasa kwa nyina, ntibibuke ko bakijijwe na Kimenyi. Haciye iminsi inshuti dutaramanye kuri mugoroba, Kimenyi amuvana mu nzoga amugira umutware we, amugabira imugongo Rugira na nyina, nuko nabo barakira. Ngendo yibagirwa kubandwa umugasa, ahubwo arategeka. Abanyagisaka bakajya bagira bati umugasa warakoze wabujije Ngendo kubandirwa amasaka. Haciyeho rero iminsi, Abanyarwanda batera Igisaka bahatera rwose icyorezo, ingabo za Rugira zibanza kuneshwa. Abanyagisaka bakurizaho kuvuga ko icyorezo cyatewe na Rugira n'ingabo ze, bagumya rero kubivuga rwihishwa kugeza igihe babibwira Kimenyi. Kimenyi rero aramurakarira, bimutera ubuhake buke. Abanzi be bose babonye ubuhake bwe bucumbagira, bamusaba ibintu bye atabizi. Nshuti dutaramanye kuri uyu mugoroba, turimo turaganira ku nkomoko cyangwa se imvo n'imvano y'umugani nsigamigani Genda Shahu Nyoko Arabarwa. Turaza rero kugaruka tuganira nyine ku gice cya kabiri n'ibisobanuro nyine bijyanye n'uwo mugani, tumaze gutaramana mu ndirimbo. Indirimbo rero zo kuri uyu mugoroba turazikesha umuhanzi Rujindiri, bishaka kuvuga yuko kuri uyu mugoroba turataramana mu ndirimbo z'inanga gusa, ariko nyine twibanda ku muhanzi Rujindiri. Mureke rero dutaramane n'umuhanzi Rujindiri mu nanga ye yise Amararo. Amararo yarutiruka nirutiruka y'impunzi rwamabuka banye kurute hemba barozi yego nyiri ingoma rwanyagitwenza nyine warushingwa ntambara rushishima ntambara ni koko rushishima bamushisha uni bitambwe by'imugogwe bitubika ingohe banyinisha kayumushana yikubye kumuryango mazikanga watirambenga manyi tubona rubindaraje banganyine
niwe rusimba miriko mihigo yabaye kukibenga banyiri sinzi yitanye ingoma ubanza ari ijuru n'abakanwa yo hama hama gaye mari yitabye satani nkakamanyinyi tubona rwegwaraje manyinyi niwe mugabo wishe nta gunama yamutsinze kurukana Iyo nanga nziza cyane ni ya Rujindiri ikaba yitwa Amararo aho nyine yaririmbaga agira ati yewe nyiri ingoma wa rushingwa ntambara ati rushishima ntambara koko rushishima bamushisha ati uwo nguwo ni bitambwe by'umugogwe ati Mararo yarutiruka ati uwo nguwo ni we nyine rutinywa ati uwo nguwo ni we rwampabuka we nzoka y'umushana ati iyo ngiyo yikubye ku muryango hanyuma ngo ikanga abazirambenga ba nyine ntago rero byoroshye nshuti dutaramanye kumva nyine icyo umuhanzi ashaka kuvuga gusa burya ngo ikinyarwanda cyacu ururimi rwacu rimwe na rimwe ngo abahanga baragihanika hanyuma ugasanga rwose bitoroshye kumenya igisobanuro gusa nabyo burya ngo nibwo buhanga bw'umuhanzi nizere ko rero ituze uburyo nyine iyo nanga icurangitsemo bitumye nyine mwumva ubuhanga cyangwa se umuntu akumva aruhutse cyane cyane ko nyine nk'aya masaha burya ngo kumva inanga nabyo ni byiza nk'uwakumva umwirongi hakurya y'umusozi gusa umuntu akibaza ati sahubwo muri kino gihe hari abantu nyamuneka bakivuza umwirongi nijoro ubwo rero ababa bawuzi mwagerageza kugira ngo noneho umuntu ajya soka nk'aya masaha arebe mu kirere yiyumvire uburyo umwirongi bwose utuma umuntu aya masaha yumva merewe neza aka naruhuka nshuti rero dutaramanye kuri mugoroba turimo turaganira dushaka nyine kumvikana no kumvisha ikirebana n'inkomoko nkuru y'umugani nsigamigani genda shahu nyoko arabandwa narimaze rero kubabwira uburyo umusore rugira na nyina ngendo bari bamaze gukizwa na kimenyi umwami nyine wo mu Gisaka bamara gukira kimenyi akagabira uwo musore rugira ibirebana n'ubutware yamubanje nyine kuba umutware w'inzoga hanyuma nyuma yaho amugira umutware w'ingabo ariko rero uko byaje kugenda haciyeho ngo iminsi abanyagisaka batera igisaka nuko ngo bahatera icyorezo ingabo rero zarugira uwo nguwo wari waragabiwe na kimenyi ngo ziza kuneshwa abanyagisaka bakurizaho kuvuga ko icyorezo cyatewe na rugira n'ingabo ze bagumya rero kubivuga rwihishwa kugeza aho kimenyi abimenyeye kimenyi rero aramurakarira bimutera ubuhake buke abanzi be babonye ubuhake bwe ngo bucumbagira basaba umwami kimenyi ibintu bye uwo nguwo rugira atabizi ubwo nyine nyina wa rugira yari yararetse kubandwa umugasa nk'uko nyine twatangiye tubivuga asigaye nyine abandwa kiranga ni ukuvuga ryangombe y'igisaka rugira rero amaze kumenya ko afite ubuhake buke araraguza abapfumu bemeza ko akwiye kumara imanza akabagira kiranga kandi nyina nyine akaba ariwe ubandwa igihe rero cyo kubandwa kigeze bajya ku murinzi bihuza nuko kimenyi yateje rugira ngo bamwice urugo bararusakiza ariko nyine bagitunguka imandwa ya nyina irasira iti
nimanye rugira ndamukijije. Ingabo zari zibateye zigira ubwoba. Bamwe mu bakuru bati nimwakure rugira umwami aramukijije. Dore ko wabandwaga yabikereye ari mu Gisaka ari no mu Rwanda yabaga ahindutse umwami. Iryo rero yavugaga ryabaga rivugitse uriciyeho akaba acumuye. Nuko rugira na nyina bacaho baragenda aho batungutse bakabareka kugeza igihe nyine bambutse bagera mu Rwanda. Intarindwa za Cyirima zirabakira. Ingabo zo mu Gisaka zari ku rugerero zibonye rugira na nyina barokotse batyo nibwo zivuze ziti genda shahu nyoko arabandwa, ari ukuvuga ko yamurereshe umugasa akamukuza naho uwo munsi akaba nyine akijijwe nuko bamuteye nyina yabanzwe kiranga. Nuko uwo mugani wogera mu Gisaka no mu Rwanda kugeza magingo ya rugira rero ahakwa na rujugira aba muntarindwa aranezerwa bigezaho agabirwa Butare na Nduba mu Bwanacyambwe I Kigali. N'ubu rero hakaba hari umuryango umukomokaho witwa abagira babacyabo. Cuti dutaramanye kuri mugoroba natangiye mbabwira kubirebana nyine n'uwo mugani genda shahu nyoko arabandwa ko ukomoka kuri ba rugira babiri, rugira nyine wo mu Gisaka uwo tumaze kuganiraho na rugira w'i Rwanda. Muti rero ibyo kwa rugira w'i Rwanda byagenze bite? Rugira w'i Rwanda ari we mwene ntabana na nyina mfakaramye amaze nayo kuba ingaragu. Semugeshi yaramutonesheje amugira umuhigi we ku mpamvu yuko ntabana yari umutoni we. Amaze rero kuba ingimbi amugabira marava no mu mukoni wa Bufundu aba umutoni mu bukire burambuye. Ariko akaba mugani ngo umutoni atonekara vuba rubanda rumugirira ishyari batangira rero kumureguza. Semugeshi abanza kutabyitaho kuko rugira yari impangu yo guhiga n'abahigi be. Buke rero babanzi be bajya inama yo kuzica imbwa za Semugeshi rugira yahigishaga. Bagenda ijoro ryose imbwa barazica barazitsemba. Mu gitondo rero abahigi ba rugira baza kumubikira ko zapfuye kandi ko batazi n'abazishe. Rugira arumirwa igihe atarajya kuzibikira Semugeshi. Abanzi be baba bamutanzeyo babwira Semugeshi ko imbwa ze rugira yazitanze bakazica. Semugeshi arumirwa agwa mu kantu. Nuko arababaza ati koko muzi ko neza yazishe? Bati turabizi nta yasigaye nusanga tubeshya rwose nyagasani tuzabizire. Ubwo Semugeshi atumiza rugira ngo aza mwitabe azanye n'imbwa ze. Intumwa ziragenda nimaraba zisohoza ubutumwa. Cuti dutaramanye kuri mugoroba turakomeza nyine tuganira ku nkomoko y'uwo mugani ngo genda shahu nyoko arabandwa tumaze nyine gutaramana no mu ndirimbo. Indirimbo rero nk'uko nayibasezeranyije uyu munsi turibanda mu ntanga nziza za Kinyarwanda aho rero turimo turakomeza nyine twumva ubuhangange bw'umuhanzi w'umunyarwanda Rujindiri n'umurya w'inanga ye. Nyuma rero y'inanga nziza twatangiriyeho ya Rujindiri yitwa Nyangezi tukakurikizaho yitwa Amararo. Reka dukomeze dutaramana na Rujindiri nanone mu ntanga ye nziza cyane yise Rushya. Yaroho shibirego nibya muguriru yaroho shagatugu akabagaragu yaroho shibirego nibya muguriru nibya muguriru warubambangazi. Yego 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 no ambe yego ro shambe yaro shubuki yaro shinturire yaro shamarugun
yaro shishanga nyuma yishamba kanya kwimisi gatwimisi kanya kwimisi gusebura kijyojyo rushyagirwa ngabarizi rwa muganza akajya kadasaya kangoma na nyagisoze akajya igituguta cya muganza akajya igishubi cya muganza akajya kungwa yere ya mayundu ibonye si yajyaho akajya mwimana mushikirano rwabo warushya ye ibonye yajya hose akajya kwijuru n'inyenyeri ibonye yajya hose yego ko pambi rushinabambi uboda chumura nubwa chubinyine nubwa nka chubinyine sine mare kungwa yera niya mayunge yego yego nombe yego shanyi Inanga yitwa Rushya tukaba nyine tuyikesha Rujindiri ati Rushya yarushye ishyanga inyuma kandi y'ishyamba yongeraho ati yarushye ibirego nibya mugurira ngo kandi yarushye agatugu kabagaragu ayo rero na magambo twumvaga mu ndirimbo munanga y'umugabo nyine w'igihangange Rujindiri ikaba yitwa Rushya cuti dutaramanye kuri mugoroba tugenda nyine tugana ku musozo aho ndimo ndabasobanurira kubirebana n'inkomoko y'insigamigani genda shahu nyoko arabandwa narimaze kubabwira rero uburyo rugira abanzi be bashatse nyine kumuhemukira ubwo bagendaga bakica imbwa yarakuriye nk'umuhigi w'umwami Semugeshi nuko rero Semugeshi abaza abarezi ati koko se nibyo bati rwose usanze atari byo tubizire ubwo rero Semugeshi nibwo ahise atumiza Rugira ngo aza mwitabe azanye n'imbwa ze intumwa rero nazo ziragenda imaraba zisohoza ubutumwa Rugira rero abyumvise arumirwa nuko arazibwira ati mwabagabo mwe nagize ibyago abantu tutamenye baje nijoro birara mu mbwa barazica amaze rero kwibatekereza bashyira nzira baragenda barajyana ajya kwitaba Semugeshi agezeyo akoma yombi ati nyagasani imbwa zawe zarashize abantu tutazi baje nijoro bazitera amacumu Semugeshi ati cyangwa ni wowe wazisha Rugira ati wari wabona umuntu wica icyo aragiye abaraho bose bavugira rimwe bati koko aravuga ukuri nta muntu wakwica icyo aragiye babanzi rero bumvise ko rubanda rumuvugiye baramwara Rugira rero nawe aboneraho ijambo abwira Semugeshi ati nyagasani abantu bo mu buroha baranyanga sinzabakirana atahubwo wanguranira ukama ahandi Semugeshi aremera amuguranira undi musozi wo muri Nyaruguru witwa Ruku nuko rero Rugira arimuka ava mu buroha ajya muri Nyaruguru ariko ayubusa abanzi be bagumya kumureguza bukeye batwika urugo rwa Nyamuheshera umuhungu wa Semugeshi warutuye Iremera ya Bufundu aho yari yaragabanye ibya macigata bamaze rero kurutwika bajya kubwira Semugeshi ko urugo rw'umuhungu we rwatwitswe na Rugira dore ko Rugira yari mwene wabo wa macigata babaza rero Semugeshi bati mbese ubona ko umuhungu wawe Nyamuheshera azatunganirwa bene wabo wa macigata bakirino Semugeshi arabyumvira nuko kamujyamo bituma afata ubuhungu agaba nyine igitero kwa Rugira ingabo ziragenda niruko ubwo bamuteye yamaze nyine urubanza bahageze basanga nyina nyiramfakaramye abandwa basanga rero atondagira inka y'urubanza ntibazo yaza rurambikana bararwana abarugira bakubita izibwami inshuro izibwami nazo zirabahindukirana abarugira babonye ko bagiye gushirira ku icumu
nuko bafumyamo barahunga narugira na nyina bambuka Kanyaru bafata I Burundi bageze rero hakurya baricara izibwami nazo zicara hakuno bagumya guterana amagambo umwe muzi bwami abwa rugira ati genda shahu urugira nyoko arabandwa kuko nyine zasakije nyiramfakaramye ari we utondagira inka y'urubanza nuko rero ingabo zigaruka ibwami zivuga uko byagenze zigera nyine no kuri rya jambo babwiye rugira amaze kwamboka Akanyaru ngo genda shahu nyoko arabandwa kuvugwa rero nshuti dutaramanye kuri uyu mugoroba batangira kurigira urwenya mu bitaramo abagenzi bararigendana abahinzi bararihingana ribagikwira rihinduka umugani bacira ku muntu ugarukiye nyine mu mazi abira ariho banita hagati nyine y'urupfu n'umupfumu byagendeye rero kuri rya jambo ingabo z'igisaka n'izi Rwanda zavugiye kuri barugira bombi ngo genda shahu nyoko arabandwa zishaka nyine kuvuga ko insinzi yabo ibaye imandwa yabanyina cuti dutaramanye kuri mugoroba aho rero niho haturutse inkomoko y'umugani baca bavuga bati genda shahu nyoko arabandwa dukomeze rero igitaramo kuri uyu mugoroba reka nyine dukomeze tutarama mu nanga inanga nziza nkuko nayo basezeranyije twerekereza nyine ku bihangano n'ubuhanga bw'umuhanzi Rujindiri inanga rero dukurikijeho nayo ya Rujindiri ni yitwa inkotanyi Kitakivugwa ni nyamushi
Nimukangwe navyo bisaye kotwa binyoje mwimisa kure nimukangwe nazambi ikotwa zinyoje mwimibiho Murunzi zamaseya aye itwatsi inze yaruse byose igihe setwi chaya kumbi mundo sezira tumbi ngashi sezira E kunsi ki sezama kunvi ngoma sezira su disu sezigana matam disu sezigana matam Basangani ni manwa iya kirori nagicuna ati ingoma sezi Jesu sezi gani jangavi Jesu sezi gani jariro kuni jariro ture Disutse zigani mwima kandi mwima namushira rungwe Disutse zigani giseke kandi giseke nanya Bakubiswe ni nkuba nyinshi Tunotse ni ikarama Tsindi ikarama Agiriza yigiseke Tsindi mwase nyagutse Tunotse Rujindiri mu ntanga ye yise inkotanyi ati yo ngiyo yabyurutse neza nshuti rero dutaramanye kuri uyu mugoroba reka dukomeze nyine tuganira kandi nyine tunatarama nk'uko bisanzwe dukomeza tunaganira no kurebana n'ibihangano tubyumva twumva nyine ubuhanga bw'umuhanzi Rujindiri nyuma rero y'indirimbo ya Rujindiri turakomereza igitaramo cyacu kubirebana nyine n'amabanga y'ubwiru mbibutsa yuko ubwiru kera nta muntu utari umwiru wabumenyaga gusa nkuko nabibabwiye bwaje rero kubwirwa na Padiri Alex Kagame mu mwaka w'1945 aho umwami Mutara Rudahigwa amaze rero kumvikana n'abiru ko ibyo bintu niramuka nyine bitanditswe bishobora kuzatakara cyangwa se bikibagirana kubera ko ibihe byari byarahindutse bavuga bati kiriziya yarakuye kirazira nkuko rero uwo mugani wabivugaga abiru baremeye babubwira Alex Kagame arabwandika arabubika ngabiru bari bavuze yuko bagomba kubwicarana kuzagezaho ababimubwiye bose basazira hadakisigaye numwe Kagame rero aya masezerano yarayakomeje ariko umwami Rudahigwa amaze gutanga
umuntu amena isanduka y'ibwami yiba kopi zari zihabitse nuko azishyira abazungu b'abashakashatsi barimo nyine uwitwa André n'uwitwa Marcel hanyuma babwandika mu gifaransa mu mwaka w'1964 aho nyine babisohoye mu gitabo bise La Royauté Sacrée de l'Ancien Rwanda kiri mu Kinyarwanda no mu Gifaransa icyo gitabo rero kikaba kirimo imihango y'ubwiru 17 ariko Kagame yavuze ko bo yabwiwe 18 umuhango rero ubuzemo muri icyo gitabo nuwitwa inzira y'amapfizi cyo rero dutaramanye kuri uyu mugoroba twaganiriye mbabwira yuko mu mabanga y'ubwiru harimo ikirebana nyine n'imihango ya buri mwaka imihango rero ya buri mwaka muri icyo gihe ni imihango yabaga iri kwinshi habaga rero hari iyerekeye iyimika ry'abami n'ishyingura ryabo hakaba rero igenewe kugwiza ibyiza ikanasumbya ibibi ikarumbura ibyarumbye hakabaho n'umuhango mukuru cyane w'umuriro wa gihanga umuhango ukaba warakorwaga ku ngoma ya Yuhi ni ukuvuga buri kinyejana hakaba rero n'imihango ya buri mwaka irimo icyunamo cya Gicurasi twaganiriyeho aho twavuze ko cyaje bitewe nyine n'igihe Nsibura Nyibunga umwami w'Ubunyabungo na nyina nyina Nsibura bateraga u Rwanda ku ngoma ya Ndahiro cya Matare bakarworeka bakaba rero bari bafatanyije na bavandimwe ba Ndahiro barimo bamara n'umuhungu we byinshi n'ingabo zabo zitwaga nyine abanyabyinshi aho rero tuzabiganiraho nitugera mu birebana n'ibitekerezo cyangwa se n'ubucurabwenge kuko ubucurabwenge bwibanda ku bisekuruza by'abami cyangwa se ibisekuru by'abami ariko nanone umuntu akaba atabivuga kuko tutari twagera mu gihe nyine cy'ibitekerezo gusa wenda icyo nababwira nuko Ndahiro cya Matare yaramaze nyine kuragwa ingoma agiye kuba umwami ariko abavandimwe barimo nyine bamara ntibabyishimira niko nyine gufatanya na Nyiransibura hamwe na abahungu nyine bari bakubiye mu ingabo bitaga abanyabyinshi harimo umuhungu wa bamara bamaruwo nguwo bene Ndahiro icyo gihe rero bateye u Rwanda hanyuma igihugu kiba imiborogo abantu barapfa ibintu biracika mu gihugu aho nyine haje umutabazi ariwe Ruganzu akaza kunamura u Rwanda aho rero niho hakorwa iyo mihango ya Gicurasi cyangwa se bita icyunamo cya Gicurasi hagakurikiraho ibirori bya Kamena ibyo ngibyo rero ni igihe bibukamo nyine icyo bita inzora ya Kamena hagakorwa imihango myiza cyane yerekeye umucyo no gusohoka muri rya curaburindi rya bamara n'abanyabyinshi bi ibyo rero iyo birangiye nk'uko byose twabiganiriyeho mu minsi yashize hazaho ibirebana n'umuganura umuganura rero ukaba ariwo abirubise inzira y'umuganura bikaba nyine mu birebana na Nyakanga nkaba rero narifuje yuko tubiganiraho Nyakanga imaze kugera hangaha umucyo waramaze no gusohoka ikindi kandi hanze no hirya no hino abantu baganura kuko nyine Masaka aba yes umuganura rero nshuti dutaramanye kuri mugoroba wabaga gukwezi nyine kwa Nyakanga ukaba umunsi mukuru wo kwibuka Amasaka ya mbere yasaruwe mu Rwanda rumaze kunamuka akaba rero imyaka ya Ruganzu uwo nguwo tuvuze mu birori bya Kamena uba nyine wibukwa kuko ngo yunamuye u Rwanda icyo gihe rero ngo u Rwanda rwakoze iminsi mikuru ikomeye yo gusangira uwo mutsima w'amasaka ya mbere ariko nyine ko kuganura ku munsi rero w'iryo ganura nshuti dutaramanye kuri mugoroba mu mabanga y'ubwiru batubwira yuko umwami ubwe niwe watekeraga rubanda mu mujyi muhango nyine akarika inkono yakwatura agaturira nawe akavuga umutsima akagabura maze rubanda rwose rugasangira kivandimwe nshuti dutaramanye kuri mugoroba mwe mwese mutese amatwi igitaramo nyarwanda kuri Contact FM 89 n'ibice 7 igitaramo mutegurirwa kandi mugezweho na Dady de Maximo Mwicira-Mitali dukomeza rero tuganira turakomeza kubirebana n'umuhango nyirizina umuhango nyine w'umuganura abiru bise inzira y'umuganura ariko rero mbere yuko tubiganiraho
ndacyayibutsa yuko umuhanzi tuganiraho nanone ariko tuganira nanone mu buryo bwa gihanga kuko ntitumuganiraho ahubwo turumva ubuhanga bukubiye mu bihangano bye nta wundi ni Rujindiri. Nyuma rero yo kumva inanga yise inkotanyi, reka dutaramane nawe aturirimbira indirimbo ye nayo nziza cyane iri mu nanga yise Imitoma. Ndagukundaga nyonka mama we
nakumene yimbugu yunyu mwawe musi umodendenyo ngawe musi umukondanyo ngawe kurukura muguzumbenyo ngawe wazikora koye mama mwawe niho puhonse narumwenyo Ganyonga mama we nagukuyibwe ganyonga we nagushize yibunye ginyanyonga we ariko na we nanji Nagukunze garwinshinyonga we nagutuye ubwishyanyonga uturwe gudutsamanyonga we uturwe guduteganyonga we turwe gutubavunyonga we naturengeje gabandi nyonga Turaganyonga mama we ariko notko we nanji ayo nagukunze garwinshinyonga Naguhaye kinyaganya uturwe gudutsamanya uturwe guduteganya uturwe guturagonya uturwe gutubavunya naturegeje gabandi ndotugutumuranyonga Ariko notwa we nanji ngoro ayo nagukunze garwe nshinyonga uhunde gangukunde nyonga narukundo rwomwe nyonga rukunde gangukunda nyonga Surwe jone nyonga warukuye giwanyu nyonga warusanze giwacu nyonga ariko norwa we nanyi Ndaganyonga mama we nagukunze garwinshinyonga we namucu menjongi tuzamukubita ginkinginyonga we tuzamurenza ginkinginyonga we ariko nibyo we nanjye ayo Ndagukunda ganyonga mama we Nagukunze garwinshinyonga we Ariko nibya we nanjye ayo Ntawukwanjye nyame bwawe Uko tugukunda mwiza we Yahoo, to the mama,
inanga ya shohu ya mabanga zamama mizaga ya kibingondo mama mizaga ya hihi njamata koma mama urukundo rw'umukobwa mama igitega cy'umukobwa mama ariko nicyo we nanjye mama. Rujindiri mu ntanga ye imitoma ati nagukunze garwinshi yewe nyonga agakomeza nanone agira ati nagukunze ga rwa rukundo rw'umwe rumwe nyine ngukunda nyonga ati urwo rukundo surwejo nejo bundi kuko ngo warukuye iwanyu nyonga ati gusa nyine kubw'amahirwe urwo rukundo wanarusanze niwacu akaba ari urwanjye nawe akaba rero ayo ngayo ari amagambo meza twumvaga mu ntanga imitoma ya Rujindiri. Nanjye rero nti burya ngo ugira amahirwe agatanga urukundo narwo rukamusanga. Abagira amahirwe kuko burya ngo ni byiza gutera indabo hanyuma umuhumuro uzivamo ukaza ugusanga wabaye mu nzu wicaye nyine kandi utuje. Nshuti duteramanye kuri uyu mugoroba, nyuma nyine yo kubabwira inkomoko cyangwa se ibitangira umutwe cyangwa intangiriro y'imihango y'ubwiru kubirebana n'umuhango w'umuganura aho ngaho muri Nyakanga, aho mwami kera yagaburiraga igihugu cyose abanyarwanda bose bakaganura. Reka rero tuganire noneho kubirebana n'inzira y'umuganura, ibyakorwaga muri uwo muhango nyirizina uko byavuzwe kandi abiru bakabitangariza Alexi Kagame. Imihango rero y'ubwiru kubirebana n'inzira y'umuganura ngiye kubibasobanurira uko nyine bimeze ntacyo mpinduyeho, muri make nyine si ukubibasobanurira ahubwo ni ukubabwira kuko ntacyo umuntu ahinduraho, ni ko umuhango wagendaga ibyakorwaga nk'uko nyine amabanga y'ubwiru bigaragaza. Inzira y'umuganura, kera rero ngo umuganura waturukaga muri Kanama uturikijwe no kwa myaka aribo bo kwa Musana bakaza kwa kamasuka bakabwira umutsobo batwara akaza n'ibwami umwami akicara ikambere ari kwa se cyangwa se kwa sekuru akicara mu kirambi ku ntebe y'inteko umutsobo akazana amasuka akwikiye mu ntizi imyifuzo y'amaberuka atarakora hasi ahambiriye mu kirago maze rero umutsobe akayahambura umwami akayenda akayafatira imbere ye akayahereza umutsobe ati genda uhinge weze uwo kwa Musana nawe akayasubiza mu kirago akasohokana mu nzu yagira gukarubanda akayaha ubonetse wese akagenda ubwo yagira nyine iwa Bumbogo ingoma ngo zikayasanganira n'impundu bagacanira ngo amasuka yaje abo kwa Musana rero bakajya mu nkuka bakabiba bagasumbya imbuto bukeye nuko rero bagahinga ubwo ni muri Nzeri bakabibana n'uburu mu kwezi rero kwa Mutarama amasuka abayeze maze mu myijima yako umuroranukaza amasaka mu nshuro yagakangara harimo nyine n'uturo duke bikazi kambere umutsobe agatereka mu nzugi umwami akaza gusohoka bagaheza bari mu nzu bose umwami akicara ku ntebe umutsobe akamuhereza yankangara umwami akayikora umugabekazi akayikora bakayijyana mu nzu yo mu gikari yiherereye bakazana urusyo bagasya ifu yaboneka bakarika bakavuga mu byibo bibiri by'ingore bitoya bukira bagatumiza mu nyubahiro bakazana amata mu nkongoro z'imirinzi bikazi kambere bagahereza batarabiru umwami akarora akagira kane n'umugore we w'umwega utari mu mugongo akarora akagira kane twa twibo akadushyira mu gicuba bagatereka ku musego inyuma ya Nyarushara bukira umwami akakira umuhinzi w'intarindwa agahengera ingoma zitarabambura agatindura cya gicuba akijyanira umutsima akirira bikabaho ukwezi kukajya gushira bakabariranya rero n'igihe ukwezi kwa Gashyantare kuzabonekera bakajya guhagurutsa igitenga akaza rero uwo kwa Musana akabwira umutsobe ati nje kwenda igitenga bati nuko umutsobe akabivuga ibwami bakareba umukobwa w'umubega akajya kwa Kirima bakazana amavuta y'inturire wa mugeni w'umubega akenda ya mavuta
akayabumbira mu ndiba y'igitenga, nuko rero akagiha umuhinzi akagisohokana no mu rugo umwami arimo, ari kwa sekuru ntibagombere aherewe. Umwami rero akicara mu kirambi ku ntebe y'inteko isesereye w'intama, yerejweho akiri umututsi. Gusa mbere y'uko nyine nkomeza, umututsi bavuga cyangwa se aho ngaho bavuga bati akicara ku ntebe y'inteko isesereyeho intama yerejweho akiri umututsi, umututsi ndashaka kubisobanura yuko uwo nguwo yabaga ari umwe mu bikomangoma, wabaga yaratoranyijwe mu bindi nyine bikomangoma kariwe uzasimbura se ku ngoma. Ntabwo rero yakomezaga kwitwa igikomangoma cyangwa se ngo ahabwe wenda izina ry'ubunyiginya, yitwaga umututsi. Yamara rero kwima ingoma, iryo zina bamwitaga ry'umututsi, bakarimwambura akitwa umwami akima Karinga. Hanyuma yaba nyine nawe afite abana, abo nyine twise ibikomangoma, hakahita hatoranywaho undi nawe uzima ingoma ise nyine ayivuyeho, agasigara ariwe witwa iryo zina nyine ry'ubututsi. Muri make na nyina nawe bagombaga kuzimana ingoma, nawe akaba afite izina ry'umututsi kazi. Nagira ngo rero aho ngaho masobanure mwumve icyo bishatse kuvuga, n'iryo zina umututsi kera nyine icyo ryabaga rivuze. Dukomeje rero amabanga y'ubwiru, uburyo yanditswe ntacyo mpinduyeho kandi binabagaragarira uko nyine imihango yakorwaga mu Rwanda n'ukuntu umwiru yabaga ari umuntu ukomeye cyane, kuko ibyo byose niwe wabaga abizi. Ikindi kandi mbabwira nuko kera ntago bandikaga, abiru babaga ari abantu b'abahanga b'ibihangange bafataga mu mutwe. Dukomeje rero nti umwami akicara mu kirambi ku ntebe y'inteko isesereyeho intama yerejwe akiri umututsi, naho yimiye kuko iyo ngo yimye atongeraga kwambara intama yambaraga inka gusa, bakabimushyira imbere akagifata ku rugara rwacyo afatanije n'umutsobe n'uwo kwa Musana. Umutsobe ngo akabibanzamo umutwe, hanyuma akagihereza uwo kwa Musana nawe akagishyiramo umutwe, bakirenza ku nzugi bakagiha umuhinzi ubonetse wese, maze rero akakiremerwa. Ubwo impundu zigacura abaja bakagiherekeza ku mpundu nsa nta ngoma, kikagenda ubudasibira hanyuma ntikirare mu kiraro cy'umutsobe, kigahaguruka ubwo ngubwo kigenda. Aho kirayo hose naho kinyuze ku gasozi bakagiha impundu, kikambuka uruzi kigasanga barageze imigerwa myinshi, ingoma n'impundu bikagisanganira mu Bumbogo, bakakigera uwo munsi kikuzura imigerwa bakayicuranura. Cuti dutaramanye kuri mugoroba, dukomeza nyine tuganira ku birebana n'aya mabanga y'ubwiru, aho turimo turaganira ku nzira y'umuganura, uburyo nyine byabaga mu gihugu hose abantu baganura bagenda nyine bahererekanya impundu zivuga hirya no hino, abantu nyine bafite ibyishimo byo kuganura. N'umuhango rero nyirizina nuko abiru babivuze kandi babaga nyine babifashe no mu mutwe. Mbere rero yuko dukomeza tuganira ku birebana n'iyo nzira y'umuganura, reka none twongere dutaramane no mu ndirimbo. Indirimbo rero dukurikijeho nk'uko nayibasezeranyije ni indirimbo ziri mu nanga. Inanga rero dukurikijeho ni ya Rujindiri yitwa Impunga. Mama,
utume mama siwe ubu rero ni Rujindiri mu ntanga ye yise impunga ati reka ngutume mu tubasumba ati rero nyemerera nyine ngutuma aho ngaho mu tubasumba kuko ni muri twa buhoro nyuma rero yo kuva aho ngaho I buhoro mu tubasumba reka dukomeze tuganira nshuti dutaramanye kubirebana nyine ni mihango cyangwa se amabanga y'ubwiru aho turimo turaganira kubirebana n'inzira y'umuganura nkuko rero turimo turabiganiraho uko nyine byakorwaga ntacyo duhinduyeho nkuko abiru basize nyine babimenyesheje Padiri Alex Kagame ku ngoma ya Mutara Rudahigwa nawe nyine wari warategetse yuko byaba byiza byanditswe kugira ngo bitazatakara kuko yari afite impungenge z'ibihe bihinduka ngo Kiliziya yarakuye kirazira dukomeje rero nkuko narimaze kubibaganiriraho narimaze kubabwira nti ingoma n'impundu byagendaga nyine bisanganira mu bumbogo bakakigera uwo munsi kikuzura imigerwa bakayicuranura aho ngaho rero nta kindi navugaga nyine icyo bitaga igitega cyabwa kirimo amavuta menshi cyane yabaga nyine agenda akwira I Rwanda hose abantu nyine baganura nuko rero ngo kigahindura uwo munsi bavuze impundu inzira yose abambogo bambura bakubita rubanda
ngo bakaza barara ku bwoko bwiza kubagesera no kubazikava aho rero kiraye ngo bakazimana utazimanye bakarusenya ndetse rero ngo bahura n'amakoro ajye bwami cyangwa se ngo ingemu z'abatware bakabyambura ntibiregerwe kikarara rero ku mutsobe ngo kigasanga barasigaye batora bakwe watahaga akarorera abatware bagatumira amata bose ibicuba by'ibwami bigatindwa cyagira ku mutsobe ingona yabo yo kukirara ikagisanganira bakararaho mu gitondo rero akazana ikimasa akazimana bambogo ingoma z'imivugo z'ibwami zikaza ku kiraro zikimara kubambura zahagera zikavuga hanyuma kikahaguruka ku manywa nyine hakeye ubwo amavuta y'inturire bakayashyira mu kidakobwa bagashyira mu njishi y'igisabo n'urugata rw'ibikangaga by'igishikurano amavuta nayo ngo abayuzuye abumbiriye akajya rero kwakirima akaba ariho bayakorera agaterekwa mu gicuba umuganura ugahaguruka abahungu bambaye impu abakwe nabo bagisanze ku mutsobe nuko umugeni wo mubega n'uwo mu batsobe bari kwakirima ingoma ngo bakazishyira mu ngobyi zigahekwa uko rero zisumbana wa mugeni wo mubega agahekwa azikurikiye n'uwo mutsobe agataho na cya gicuba kigataho bikaza no gukarubanda ingoma igahura n'umuganura bakazana amaboko ya karinga bakazana nanone nayo umuganura bakabisanganya bigakorana karinga igahita n'izindi ngabe ingoma zikavunura zikajya mu rugo mwamarimo na zangombyi z'abageni cya gicuba kigasigara ku karubanda kigakurikira insyo zavuye ku mutsobe n'intango z'ibuhanga ebyiri zigakurikira cya gicuba n'umwuko ingobyi z'abageni bakazururukiriza mu nkike ikambere umwami agaherezwa inyundo n'ubushingo akicara mu muryango ku ntebe y'inteko akambara inganji umuheto ukamujya imbere akaramutswa akambara igikondo nuko rero ingabe zigataha zigaherezwa ateye w'ibihubi zikajya ku ruhimbi umuganura ugataha yambaye inyonga z'umuganura munda n'igikondo nishyira umuganura wajya kugera ku nkingi y'akanagazi bakareba nyine uwo kwa myaka agashyira injishi ku mutwe agashyira igitenga ku mutwe agatirimuka ku nkombe y'igitabo akavamo bakagitereka imbere y'umwami bakazana rugina n'iyubuki yo kwa myaka bagasuka mu ruhoro nini bagarura mu kabindi umutsobe agapfukama inyuma yacyo umwami atetse imbere yacyo bakagisokoza bombi hanyuma bakazana ibyibo bine by'ingore umwami akabishyirisha mwamashyi adaha mu gitenga afatanije n'umutsobe bakabyuzuza uko ari bine igitenga rero kikajya haruguru mu ruhimbi hino nyine y'ingoma bagateraho insyo ebyiri bagasya berekeje mu ruhimbi bakazana rugina umwami n'umutsobe bakayibyirura bakagira kane umwami akayisogongera hanyuma bakayitera ku musego uwo muntu arindwa akajya hanze akazana amashyiga agashyigikira ageraho inkono byatungana umwami akaza bakazana imirembe n'ishyoza bagafatira mu mutwe wa rwa ruho bagasuka amazi muri rwa ruho umwami agapfukama imbere ya ya nkono agasukamo ya mazi rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu karindwi umunani icyenda akarundura atyo nyina akaza akagenza atyo n'umugore w'umwami n'umutsobe n'uwo kwa musana bakazana inkwi z'imirama umuntu wese agacanira iburyo bw'iyo nkono yamara gushya bagaturira umwami akaza n'imbere yayo akayikomera mu mashyi apfukamye yarangiza agahaguruka nyina akagira atyo n'umugore we n'umutsobe n'uwo kwa mumbogo bikitwa ngwireze bakazana bya byibo byuzuye ifu uko ari bine umuja akadahanura umwami agafatanya n'umugore n'umutsobe bagaturira bakagira kane umugore akaza akayirangirizamo bagafatanya bose kandi nyine bagashyiramwo umwuko barangiza bagahaguruka bagahereza umuja akavuga umuja yamara guhisha umugore n'umwami agahaguruka agahakura akabanza mu kibo cy'umwami bagahakura bakacyuzuza bakakireka bagahakurira no mu bindi bajya kurangiza wa mugore akagaruka agafatanya na wa muja umutsima munini ugasigara ku mwuko ubwo hanze umwami yamara guturira ajya nyine kurima amasuka n'abakwe n'abambogo hakazabanza umwami n'umutsobe n'uwo kwa mumbogo bakarima abandi bakabona kurima Chuti dutaramanye kuri mugoroba mu mwese muteze amatwi igitaramo nyarwanda kuri Contact FM 89.7
ndabibutsa ko turimo turaganira ku birebana n'amabanga y'ubwiru uko nyine umuhango w'inzira y'umuganura wakorwaga mu gihugu hose uko nyine byazengurukaga kugeraho abanyarwanda bose babaga nyine bamaze kuganura ayo mabanga rero nuko nguko yavugwaga ni nuko nyine umwiru cyangwa se abiru babibwirizaga umwami n'abandi batware kugira ngo nyine bizenguruke igihugu cyose ntago byoroshye rero ndabivuga uko biri ntacyo mpinduyeho kugira ngo nyine natwe tuzabirerekanye tubimenye reka tubanze tunataramane mu nanga nkuko rero nayibasezeranyije kuri uyu mugoroba umuhanzi twibandaho mu nanga ze no mu bihangano bye nta wundi ni Rujindiri reka rero Rujindiri adutaramire mu nanga yise Rwamiza Yesu ku wabyirutse Yeah.
yitumiye kubakobwa bagasanga nabagasabo atarabaruta bakuru ntibubaramwatse uninye musekeri gasumbwa bigasaho akaza kubanza batiyo nseko ni iyamande Muramwumviye rero Rujindiri muri iyo nanga yise Rwamiza, aho rero yaririmbaga agira ati: uwo ninyamusumbya abandi ibigwi ni nde marugamba, ati kandi uwo n'ubukombe bw'impangaramiyogoro. Akongeraho ati: tubwira abageni bawe Rugambwa, ati nyaboneka tubwire rwose urw'igikaka, kuko dukeneye yuko utubwira uko wabyirutse. N'amagambo rero ari mu nanga ya Rujindiri yitwa nyine Rwamiza. Chuti duteramanye kuri mugoroba, mwese muteze amatwi igitaramo nyarwanda kuri Contact FM. Dukomeza tugera nyine tuganira ku birebana n'inzira y'umuganura, kandi nyine tugenda tugana ku musozo. Mukanya narimaze kubabwira nti ubwo hanze umwami ngo yamara guturira ajya kurima amasuka n'abakwe n'abambogo, hanyuma hakaza manza umwami n'umutsobe no kwa mumbogo bakarima, abandi nabo bakabona kurima. Dukomeza rero barangiza kuvuga ibyo kurima bikarorera, ubwo bakazana amata y'inyubahiro mu nkongoro z'imirinzi ebyiri, umwami akambara igikondo n'inyonga zawo akicara ku ntebe y'inteko, bakazana cya kidakobwa mu njishi y'igisabo, umutso bakazana umwuko uriho wa mutsima agapfukama imbere ye, umwami akendaho yabanje kunywa kabiri ku mata y'inyubahiro, umutima akawukoza mu kidakobwa akagira kane agahaguruka, akongera agasoma amata umugabe kazi akaza, akazanirwa ikiho cye agakoza mu kidakobwa akagira kane umugore w'umwami akaza, akenda ku kibo cy'umwami akabigenza utyo, umutso bakende cye kibo akagira kane uwo kwa mumbogo akenda ku cye kibo, bakavanaho ibyo umwami nawe akajya ku buriri kwakirana na wa mugore w'umwaga wa mugeni w'umutsobekazi, agahagarara mu rwuririro akamuye impundu. Ntihagire rero umutsobe ngurara mu rugo rugo kabone n'uwakana, bose rero ngo bagataha, ingoma zikararaho zikazinduka zijya kwakirima, igitenga bakidashye kikajyayo n'ikidakobwa, amavuta akajya mu kavure k'indembere wa mugeni w'umubega n'uwo mu batsobe, bakajya kwakirima bakicarayo, ikoro ry'ibumbogo rigahita rijya kwa Kirima mu gikari, amakoro y'amata y'abatware agahita, bakazana ibicuba bibiri bya Rwimana, bakazana amavuta y'inturire akabanza mu gicuba kibanza, bakuzaho andi, igisigaye bagashyiramwo amata ayo babonye yose bakagaburira abambogo, hakabanza b'impuzu bakisiga ya mavuta n'ayabanywa ayo mata, bakagumya kuyakomera, bakabikirira imfizi ivuye mu ndwanyi, ab'imyanya y'inzoga n'amata bo mu banyamihango aho, inka naho zigataha z'inyambo z'abanyansanga, n'amabara ibirori bikirirwaho bikararaho bikaringirizwa n'uko ingoma zisikwa wa mukamo wa yandwanyi, ibirori by'umuganura bikarangira bityo ku ngoma y'abami b'inka, igitenga gitashye ku mutsobe, ingoma imwe n'ishako ziragisanganira. Bwacya mu gitondo ingabe n'abageni bombi bikaza ku kiraro cy'umutsobe, karenga n'ingabe zindi zikagenda imbere, bagasanga babaza imfizi iturutse mu ndwanyi, ingoma n'abageni bikinjira mu nzu zikajya mu ruhimba abagore mu kirambi, umutsa bakazana inzoga n'amata agatereka imbere y'ingoma, agasogongera agaha umwene nyabirungu, hanyuma umwene nyabirungu nawe akaziterura n'amata byose n'inyama, bikagaburirwa abiru, ingabe zigasohoka
zigateza urugamba ku gitabo umwe n'inyabirungu akazira umukamo wa yamfizi mu ruhanga yamara kuzisiga bakazishyira mu ngobyi igitenga kigasohoka kigahekwa nacyo kikajya imbere y'ingabe bagasanga umwami ikambere cuti dutaramanye kuri mugoroba aho ngaho rero niho dusoreje kubirebana nyine n'inzira y'umuganura nkaba rero nabibutsa yuko ibyo byose rero ni ibyabwiwe Padiri Alex Kagame abibwiwe n'abiru abiru nabo babitegetswe n'umwami Mutara Rudahigwa wifuzaga yuko ibyo bintu bitazatakara kuko nyine ngo ibihe byari byarahindutse iyo rero mihango ikubiye nyine muri ya mihango navuze ya buri mwaka abiru nyine bari barafashe uko nyine yabaga ari kwinshi harimo iyerekeye iyimika ry'abami n'iyishyingura hakabamo igenewe kugwiza ibyiza igasumbya ibibi ikarumbura ibyarumbye hakabaho rero n'umuhango w'umuriro wa gihanga wakorwaga ku ngoma ya Yuhi no kuvuga buri kinyejana hakaba rero n'imihango ya buri mwaka iyo nyine twavuze irebana nyine n'icyunamo cya Gicurasi ibirori bya Kamena n'umuganura uyu tuganireho kuri uyu mugoroba wabaga nyine mu kwezi kwa Nyakanga ukaba umunsi mukuru wo kwibuka amasaka ya mbere yasaruwe mu Rwanda rumaze nyine kunamuka igihe nyine umugabo w'intwari abanyarwanda bakira bise umutabazi ariwe Ruganzu Mutabazi yavanaga u Rwanda mu icuraburindi ry'abamara n'abanyabyinshi bi aho ngaho nyine habaga mu gihe cy'icyunamo cya Gicurasi hanyuma ngo ibirori bya Kamena bikaba nyine ibyo kwibuka ku munsi w'inzora ya Kamena ahakorwaga imihango myiza yerekeye umucyo no gusohoka muri iryo curaburindi umuganura rero ukaba umunsi mukuru wo kwibuka amasaka ya mbere yasaruwe mu Rwanda rumaze kunamuka akaba rero ari imyaka ya Ruganzu uwo nyine w'umutabazi icyo gihe ngo u Rwanda rwakoraga iminsi mikuru ikomeye yo gusangira uwo mutsima w'amasaka ya mbere ariko nyine ko kuganura ibyo byose nyine tumaze kuganiraho nibutsa ko nkuko maze kubyumvira umwami yagiraga akazi katoroshye ko gutekera rubanda muri uwo muhango nyine akarika inkono ikatura agaturira akavuga umutsima akagabura maze ngo u Rwanda rwose rugasangira kivandimwe ibyo rero ni byiza ko tubiganiraho tukabirerekanya kugira ngo nyine bitazibagirana n'impamvu rero tugomba kubivuga uko biri ntacyo duhimbye kugira ngo nyine abatubanjirije bazanezerwe natwe nyine bizatwizihire tubihereje abazadukurikira imihango rero y'ubwiru hari myinshi cyane tutavuga kuri uyu mugoroba tuzakomeza nyine tuganiraho gusa hari cyo bita nyine irondo ry'imihango nabwira ko nyine harimo inzira ya Gicurasi inzira y'umuganura inzira y'umuriro wa gihanga inzira y'ubwimika inzira y'ishora inzira y'urwihisho inzira ya rukunguku inzira ya kivu inzira y'umuhigo inzira y'inzuki inzira ya muhekenyi inzira yo kwasira inzira yo kwambika ingoma inzira y'inteko inzira y'inkiko yabyaye umugaru inzira y'ikirogoto n'inzira y'urugomo ibyo byose rero ni imihango igaragara mu mabanga y'abiru n'ubwiru nyine muri rusange uko rero tuzagenda nyine ibihe bitaha bigana ibingibi tuzagenda tubiganiraho tugenda twibukiranya kugira ngo nyine tuzibutswe byinshi byiza byaranze amateka n'umuco w'abanyarwanda b'u Rwanda rwiza rwa Gasavu ngibyo rero ibyo tumaze kuganiraho turashimye mwese mwateza amatwi igitaramo nyarwanda kuri Contact FM ni nabyo kandi tuzaganiraho uko ibihe bitaha mu gutaka umuco nyarwanda mu gusoza nasaba ko byaba byiza dutoje kandi tukanigisha abato ku Rwanda kugira ngo umurage w'abakurambere uzaburererekane n'aka kaguzi ka bugingo kabuza u Rwanda gucika kazabungwabungwa igitaramo nyarwanda kuri uyu mugoroba mwagiteguriwe kandi mwakigezwagaho na Dady Maximo Mwicira-Mitali mbifurije kunogerwa n'ibiganiro bya Contact FM ijoro ryiza mu ruti imana Shengele turimba twese durimba turinde
mariye gutura cyo kivi cy'abaka. Kwa mbari ya kutura cha kivi cha wakambe.